Lasciate come un mena, lasciate come un mena, sia come te che ti Nukuri ndishimye cyane kuri uyu munsi, ndishimye ni iby'agaciro gakomeye. Dufite umutumirwa udasanzwe kuri Radio Ikamba. Ndizera ko abakunzi ba Radio Ikamba mugiye kunezerwa, mugiye kugira ibihe byiza nk'uko bisanzwe. Nari mbakumbuye, hashize igihe kinini ntakora ibiganiro, nagize akazi kenshi kadatuma ntegura ibi biganiro, ariko mwari mushonje muhishiwe. Uyu munsi dufite umutumirwa w'agaciro, ngiye kubereka mu kanya, noneho akaba agiye no kutuganiriza ku ngingo ikomeye. Uyu munsi rero ingingo turi buganireho ni ingingo ikomeye, ni ingingo ivuga ku muntu twubaha, umuntu w'intwari, Deo Mushayidi, impirimbanyi ya demokarasi, inzirakarengane, intwari tuzahora twibuka igihe cyose, kandi nizere ko aho ari nibashobora kutwumva turamusuhuje cyane kandi turamushyigikiye. Imyaka ibaye icumi Mushayidi ashimuswe. Yashimutiwe mu gihugu cy'i Burundi, hari ku itariki ya gatanu z'ukwa gatatu mu 2010, ubwo igikorwa cyo kumushimuta cyagizwemo uruhare na Jenerali Adolphe Nshimiyimana, wakoraga iperereza ry'u Burundi ndetse afatanyije na Didier Nyaruhirira, we wari ushinzwe iperereza mu Rwanda ry'u Rwanda ariko mu gihugu cy'u Burundi. Icyo gihe rero baramushimuse bamujyana Kigali ndetse baranamufunga, kandi yari yatangiye misiyo itoroshye, misiyo yo guhuza Abanyarwanda, misiyo yo kuvuganira Abanyarwanda, misiyo yo kurenganura Abanyarwanda. Gusa ntago byabikeye aho, kuko kuri uyu mugoroba mugiye kuganirizwa n'umutumirwa wacu Munyampeta Jean Damascene, akaba ari umugabo wahisemo ko ibitekerezo bya Deo Mushayidi bitakwibagirana kubera ko yari yabikunze cyane, yiyemeza ndetse no kubihesha agaciro. Munyampeta Jean Damascene, muraho murakomeye, mwasuhuza abakunzi ba Radio Ikamba. Muraho cyane Florent, ndabasuhuza nanjye, ndabashimira ndabona kuba muntumiye kuri Radio Ikamba. Ni ubwa mbere nyijeho, ndumva inashya kuko mu gihe natangiraga politiki ntiyari ihari. Ubwo rero ndabashuhuje, ndabashimiye ko mwadutumiye, nshimiye mushuje abantu babakurikira bose, haba mu Rwanda haba no hanze. Ubwo nizeye ko tugiye ikiganiro cyiza. Ni iby'agaciro gakomeye cyane rero kuba turi kumwe muri kano kanya. Ni ukuri mwakoze mu mirimo yanyu myinshi kuba mwaduhaye aka kanya. Rero muri kano kanya nagira ngo mbabwire Munyampeta Jean Damascene ni muntu ki. Munyampeta Jean Damascene ni umugabo w'imyaka 50, yavukiye mu Rwanda i Kibungo, yize muri Université y'u Rwanda ndetse yiga no muri Université yo mu Bubiligi ibijyanye n'ikoranabuhanga aribyo bita informatique mu Gifaransa. Afite uburambe mu kazi mu ikoranabuhanga bw'imyaka 20, ndetse akaba afite na sosiyete ye ikora ibintu bya consultance ndetse no gutanga inama. Afite kandi impamyabushobozi ihanitse mu bya politike n'ubukungu ndetse n'imibereho myiza y'abaturage, yakuye muri Université ya Louvain la Neuve. Rero Munyampeta Jean Damascene yinjiye muri PDP Imanzi muri mu mpera z'ibihumbi 2009, ariko yabaye umunyamuryango wa PDP Imanzi mu
nyuma yuko umushayidi afunzwe ashaka kugira ngo ibitekerezo atashoboye kugeza ku bantu we agerageze kwerekana ibyo bitekerezo bya Deo Mushayidi. Ibyo ni byo gushimirwa cyane, turabigushimiye. Jean Damascene ni by'agaciro gakomeye. Murakoze. Muri kano kanya rero nabonye ko muri PDP Imanzi mufite mugendera mbese murifuza gukora leta igendera ku mategeko n'imiyoborere myiza, kwita ku rubyiruko, ubuhinzi. Nabonye ari ibintu byiza cyane, wenda twazabiganiraho mu kindi kiganiro gitaha. Ariko ubu uyu mugoroba nagira ngo tuganire kuri Deo Mushayidi, intwari Deo Mushayidi. Nashakaga kubabaza muri make mwagereranya mwamenyanye mute na Deo Mushayidi, ni iki cyabahuje? Urakoze cyane kumbaza ikibazo. Ndabaza ngushimire kuba wateguye ikiganiro, kuko iyo umuntu afunzwe akaba imyaka 10 muri gereza, abantu benshi batangira gusa nkaho bamwibagiwe, kuko amafungwa afunga buri munsi mu Rwanda. Murabizi dufite akamaro akamenyero ko kuvuga umuntu warayafunzwe, umuntu maze icyumweru. Murabona nk'ubu Rusesa bagira amazemo amezi agira kuri atatu, abantu batangiye kumwibagirwa. Abafunzwe mbere yebwo rero urumva hashize imyaka 10 yose, ni ikibazo. Rero kwa mufata nk'ango banyamakuru mufata umwanya kugira ngo muganirize abantu kuri abo bantu, ni igikorwa gikomeye cyane. Nabashimira kubera ko bituma abo bantu batagwa batibagirana, kandi ikintu kibi cya mbere gikomeye ku muntu ufunzwe ni uko yibagirana. Nibyo. Murambaze rero muti Mushayidi mwamenyanye mute? Nkuko nkunda kubivuga mu bindi biganiro, Mushayidi ntabwo nigeze wumenya mu by'ukuri. Ntabwo nigeze mpura na Mushayidi, nigeze ahura nanjye, ntabwo tuziranye. Gusa namenye umuntu witwa Mushayidi bwa mbere, mwumvise bwa mbere ndahantu umunsi mukuru mu Buholandi. Umuntu ambye akarambwira ati ubwo hari mu 2009 irangira, arambwira ati hari umuntu w'intwari hano twubaha ufite ibitekerezo byiza, wagiye Tanzania guhura n'impunzi z'Abanyarwanda kugira ngo abigishe kubana, abigishe umubano hagati y'Abanyarwanda, kugira ngo nimukundira yewe no muri Kongo azajyeyo, hanyuma nibirangira agire mu Rwanda kugira ngo Abanyarwanda bumvishe kubana. Aho rero mu by'ukuri navuze nti umuntu ashaka kumenya uri we. Arambwira ati ndaguha telefone ze muzivuganire. Amatelefone ndamwandikira, ndamutelefona, ndamwandikira, turaganira amasaha n'amasaha. Nuko twamenyenye, nsoma ibintu byo kuri interineti, ndabikunda, ndavuga nti mbonye umuntu utekereza nkanjye, uyu muntu tuzagumana. Ubwo rero mwemera kumufasha, ndamubwira nti ndagupromise singiye kujya muri politike ko sinyikunda, ariko icyo uzakina cyo nzajya gufasha icyo nzashobora. Ubwo rero umunsi bamufashe bakamufunga, nibwo navuze nti ntago na ibitekerezo nayo nshyikiye, ibitekerezo nakundaga umuntu yafatwa akabifungirwa ngo najye nicare naho nagutse mfata akabando kanjye, ndavuga nti ngiye kumutera ingabo mu bitugu. Ni byiza cyane. Nibyo ari wenda tutarajya kure cyane, mushaka kutubwira wenda nk'amateka. Ndumva ibyo ari byose ubwo mwiyemeje gukorana na Deo Mushayidi hari byinshi mutari muzi, murabimenya neza mumaze kwinjira en contact nawe, mumaze kumenyana. Nashaka kubabaza mwatubwira muri makeya inzira y'umusaraba Deo Mushayidi yanyuzemo mu bibi bya politike, wenda mbere na nyuma y'uko afungwa, inzira y'umusaraba yanyuzemo mbere mu buzima bwe bwa mbere y'uko afungwa ndetse n'ubu ngubu. Murakoze cyane ni ryanyu. Urakoze cyane. Mushayidi ni umuntu namukundiye muri twatumye dukundana cyane, tumenyana cyane, nuko nasanze duhuje byinshi ataresera mu bitekerezo n'imibereho ye n'imitekerereze ye. Nasanze atandukanye cyane n'abantu benshi nari nzi, nsanga rero ibyo bintu dusa nkaho tubihuje. Mushayidi yavutse ahagana nyuma y'intambara gato yabaye imvuruza ya 1956 mu Rwanda. Avuka ise amaze kwita Imana, amaze kugwa mu bintu by'imvururu, mu mvuruza zimaze kuba icyo twita revolution yakozwe muri icyo gihe. Ubwo arerwa na nyina wenyine, arakura nk'abandi, aza kugera igihe kwiga muri secondaire. Nyuma amashuri mu Rwanda muzi ukuntu yagendaga, Mushayidi ahitamo kwiha Imana yigira mu Jesuiti. Ubwo rero uwo mufurere nicyo cyamupemeza no gukomeza kwiga, ariga, aranigisha, yigisha mu Rwanda, yigisha muri Congo, yigisha i Burundi. Ubwo nyuma rero i Burundi aza kuhagira amahirwe abona buruse yo kuza kwiga mu Bubiligi, nako mu Busuwisi, aho bita Fribourg mu Busuwisi, aje kwiga teolojiya. Araza ariga muri 1990 rero Inkotanyi zitera,
umuntu wari warapfaka warabaye impfubyi akiri umwana inkotanyi ziteye ziza zivuga politike nziza ndumva abari bakuru icyo gihe iyo basomaga inkotanyi basoma programu politike y'inkotanyi FPR bavuga tugiye kujya muri paradizo byarangiye ntabwo umushahidi yavuze ati umenye yavuze ati kariyo paradizo n'undi kariyo mpanira reka nyifashe reka nanjye nyikorere naho umushahidi yasezeye asezera ku bafurere yabanaga nabo arababwira ati igihugu cyanjye kirankeneye ibintu niyemeje hano ingajuma niyemeje nayo nazo zirakomeye ntabwo nayibangikanaho byombi ngo bishoboke kubera ko ntibangikanye byombi bishoboke rero ngomba guhitamo nzi neza ko mutabinyemerera ariko mpisemo kujya gukorera igihugu cyanjye ariko icyo mbiyemeje icyo mbijeje ni kimwe ni uko ibyo nasezeranye hano mu bayobozi b'abajezuwiti ibyo mwanyigishije ntazabitatira nuko yavuyemo aragenda ajya gukorera FPR ayihagarira mu Busuwisi kugeza igihe ifatiye ubutegetsi 1994 1994 arataha ageze mu Rwanda nyuma ya Jenoside yakorewe Abatutsi asanga na nyina wari usigaye na bashiki bari basigaye bashize ubwo mushahidi aricara ajya gukora mu FPR gitangira abasukateje abapito byino akwita umukuru wabushake mu biro bya politiki bya muri biro politiki FPR ubwo nyuma inkuru njya nkunda kurakota mu buzima bwe ni uko ngo yagiye ikibuga iwabo havuka muri Sake agezeyo nk'uko byagendaga bari mu Rwanda iki gihe barabizi wabonaga inkotanyi ije ifite n'abasirikare bahekeje ugahita wirukanka abantu bo barabonye muri Sake barirukanka bose bavuga ati aje kwihorera karabaye ubwo birukanse rero nibwo bavuze ati ndaza mbasanga nanjye mukampunga naho rero ngo batatu muri bo bahagarutse baraza bavuga ati uyu muntu wasanga atandukanye n'abandi nk'undi uhagira wese baramwicaga njye nageze muri Sake ndabyibuka mu kwezi kwa 12 mu 94 nagiye muri Mugesera umukecuru nagiye kureba kubikira ambonye nambwira ati buge saa umuntu uva i Kigali akagera byabaga ari igitangaza ubwo rero abo bantu batatu bagarutse ngo abasirikare bari kumwe nawe barabafata barashaka kubagota baratse kubagota ngo barababaza uko iwabo mushahidi bapfuye abapfuye aho ngaho babita interahamwe ko abantu bavututse hanze bari mu gisirikare cya FPR icyo gihe babonaga umuntu wari mu Rwanda icyo gihe wari mukuru bakamwiteza interahamwe ubwo barabafata bafashe mushahidi ambwira ati reka reka mu bantu mureke nese aba bantu batatu bagarutse hano mureba nibo bantu nzi amazina yabo kuri uyu musozi famiye yanjye yose yararangiye aba nibo bavandimwe asigaranye nese nimubaboha nabo mukabica ndabasigaranye iki ndabaye imfubyi burundu noneho abo bantu barabarekura ibyo bintu byaramenyekanye mu bantu benshi cyane bishyitse mushahidi bavuga ati uyu muntu ni igitangaza abandi bose barihorera wakugira abazi n'ukuntu byagenze aravuga ngo n'abavandimwe be ni icyo kintu kinkora ku mutima cyane havuga ntimwatandukanye n'abandi ubwo mushahidi akora muri FPR abantu baramwizera abantu bakajya baza kumuha amaraporo amubwira ati abantu bashize nk'uko bayahaga basinda shonga n'abandi bantu uyu wagira umuntu w'umutegetsi umuntu ugira muri FPR wizera wisangaho baramubwira ati nyamara dore ibintu birimo kuba mu Rwanda ngibi abashaka kugira gukuru mu bivuge nuko rero mushahidi yatangiye kuganira abantu muri FPR atabwira ati nyamuna ibintu twarwanyaga ni by'ingabo zanyu zirimo gukora njye ntabwo navuye mu gifurenze ngiye gushyigikira ubwicanyi navuye mu gifurenze kubaka igihugu nje kugira ngo twigishe urukundo ntabwo nari nje kugira ngo nshyigikire ubwicanyi naho rero abantu batangiye kumureba na FPR aravuga ati ibintu sinza bishobora ahita asezera urumva ari mu bantu ba mbere basezeye icya na gatanu gitangira ubwo amaze gusezera rero njyagize nihute amaze gusezera ashinga ikinyamakuru nyuma abanyamakuru n'amakuru aza kumutorera kuba kuyobora inzu y'abanyamakuru mushahidi arakomeza kugeza igihe yakomeje kuza no kujya gusohoka mu hanze ntunganiye gatoya aho ngaho uvuga ikinyamakuru hari ikinyamakuru cyitwa Barometre nanjye narahakoze mushahidi naramumenye nagize amahirwe yo gukorana nawe aho ngaho yari umuntu wo hejuru njye nari nkiri umwana w'umukobwa ukirangiza na secondaire ariko wabonaga ari umuntu wiyubashye uza agasuhuza abantu mu kinyabupfura antuka dewo mushahidi yari umuntu ubona koko afite ikintu cya leadership niko navuga nibyo koko ibyo bya ndabizi na ibyo byo nanjye narabibonye urumva rero ko unamuzi ko wewe unamubonye uzi ko wasage simuzi nuko rero naho rero mu bantu bamuzi kigira avuga ko yigiye kwandika ikinyamakuru yandikamo article asobanura ukuntu avuga ati ikintu kitwiciye igihugu ni inda nini ati ikibazo ati abatutsi barahunze ati bahungana ubwenge bwabo n'ibifu byabo bageze ku mupaka basiga ibifu batwara ubwenge gusa ati bagenda bariga baraminuza barakora bamenya ubwenge ubwo bwenge butuma bagaruka mu Rwanda ati ikibazo cyabaye bageze ku mupaka bataha
barangije bafata bya bivu byabo barabitahana ubwenge wabusiga aho batu aho batutse ati ngiye ikintu cyo kuza atikire ntabwo nayibonye aho uzayisoma niba uyifite uzayinyoye ati ngiye ikintu kitukozeho nuko rero kushaye ibiza kumera ibibazo aza kugira anahunga ibihumbi bibiri arahunga agiye nangaha ubwo ageze nangaha rero yatageza gukora ku buryo ahuza abantu abamuzi bose baza akazi yakoze mu gihango bashinga igihango n'abandi banyarwanda bazi muri patrine y'intwari ibyo yandikaga yewe hari n'igitabo agiye kwandika na shorana na shero na nyamakuru bandika ku mateka ya jenoside yakorewe abatutsi mu rwanda bandika ku ndege y'Habyarimana yahanuwe bandika uruhare rwa FPR mu byabaye mu rwanda nuko no mushahidi aza naho ngaho uzwa ati ibi ntibimpagije njye nashaka gushinga ishyaka rihuza abanyarwanda aribyo PDP imanzi twita pacte do twita igihango cy'abanyarwanda baharanira demokarasi igihango ni ijambo rikomeye cyane ni ubwa kabiri mushahidi arihisemo mu mashaga yashinze avuga ati igihango kigomba kuba hagati y'abanyarwanda n'abantu bafite igihango ntibahemukirana cyane cyane ko yari yarabonye ukuntu abantu bahemukirana bavuga ibintu ntibanabikurikize we yifuzaga ko habaho igihango noneho abantu bakavuga ibintu bazakurikiza niyo rero mu by'ukuri niyo navuga ko ari sima niyo sima ya PDP imanzi ni ugushaka igihango cy'abanyarwanda ku buryo umuntu agira isoni zo guhemuka umuntu agira ipfunwe zo guhemuka abavandimwe abantu bakabana nk'abavandimwe abantu barabanye mu rwanda barashyingiranye umurwayi yarwaraga bakamuheka umubyeyi yajya kubyara bakamuheka nta mutu nta mututsi nta mutwa nta muki kuki bavuka mu gitondo ngo bicane kuki babyuka mu gitondo abantu bakamarana naho rero yavuze ati dukeneye kwicana ngo tuganire twese abahutu babwire batutsi ikintu babatinyira abatutsi babwire abatwa ikintu babatinyira abatwa babazi ikintu bazize ari noneho nitumara kubona ibyo dupfa duhereho twubaka tuvuze tuti ibi bintu uko tubimenye twabigenza tuzongera kubipfa nibyo ikibazo ntabwo ari ubutegetsi bwose twarabonye ko busimburana ko niba ubwo butegetsi butashoboye kugera ku byo twifuza ni uko hari ikintu kibura tugiye tuganiraho ni amateka yacu inzangano zacu bituruka hehe ibyo bintu tutabiganiraho ngo tubihereho ntabwo tuzubaka rero ntabwo dushobora kubica ku ruhande wa mugani wa Kizito niwe wavugaga kera ati bavuga ati mbere yo kwitwa n'umunyarwanda kuvuga n'umunyarwanda reka tube tuwe n'umuntu ubanzure mugenzi wa mwibonemo icyo ni cyo mvuga ni mushahidi ibitekerezo ntanda ibona kandi ibyo ntekereza ntabwo umuntu kubera ko afunzwe ibitekerezo bigomba guhagarara reka mfate inkoni ngere ikirenge mu cye wagize neza cyane cyane Jean Damascene ni ibintu byo kugushimira gusa hari akantu mpise ntekereza numva karanambabaje cyane ariko ubwo abanyarwanda mudukurikiye mugishobora nko guhishira cyangwa gukomeza gukorana na leta ikora ibibi ubwo iyo mutekereje Deo Mushayidi mwumva mumurushiki Deo Mushayidi witangiye RPF akita burya mu bantu b'abafurere baba babayeho neza nta bintu biba bibatesha umutwe agahitamo kubivamo kandi nta kintu abuze ariko akavuga ati reka njye gufatanya na RPF kubohoza urwatubyaje aritanga ubwo yatanze na finance ze atanga n'ubuzima bwe atanga n'ubuto bwe arangije none agiye nta muntu asigaranye famiye ye barayishe barayimaze agiye gusazira muri gereza ubwo umuntu wabutegereje ikindi gihembo ni ikihe gihembo koko mwaba mutegereje abantu baba simbizi byari nk'ikintu nashyira wenda mu dukubo ariko ni ikintu abanyarwanda bari bakwiye gutekereza akavuga se na mushahidi ko bamuhembye kandi tuzi n'abandi benshi cyane hari ba Rwigara hari abandi bari ukuntu bamufungiye famiye bamaze no kumwica hari n'abandi izindi nzirakarengane nyinshi hari n'abamaze gupfa hari Kizito hari twavuga abantu benshi cyane ntabwo twabitindaho gusa wenda mushahidi afite urukundo rurenze kamere nibyo nongeye kuba nguciye mu ijambo oya ntabwo abanyarwanda ni mushahidi nta muvandimwe agira nyuma y'intambara yaje gushobora kukubaka urugo ari Mariya abyara n'abana babiri umugore n'abana ntiba mu Rwanda ariko afata urugendo ari i Burayi muzi ukuntu abantu burira amato baje i Burayi bakagenda bagwa mu mazi mushahita ageze i Burayi abona n'ibyangombwa byo kuhaba ariko arangije avuga ati njyewe ntabwo iwacu ari ahangaha ntabwo nshobora kureba ubwoko bwanjye ngo bukomeze bujyane ndeba ngiye kubaka ibiraro ngiye mu Rwanda byanze bikunze umuntu ajya mu Rwanda muri icyo gihugu adafiteho umuntu umwe nta muntu umwe afiteyo akuye mu Busuwisi ukuntu Busuwisi yavuye mu Busuwisi bwa mbere ajya mu Rwanda nyuma agaruka intangaha mu Bubiligi anahunze
n'icyenda avuga ati reka nsubire mu Rwanda singomba kubiza kurebera asubirayo nta muntu agirayo agiye kuhuza abanyarwanda agiye guhuza abanyarwanda atakigiramo umuvandimwe kubera iki we umuvandimwe we avuga ko ari umunyarwanda avuga ati abavandimwe bagiye n'abanyarwanda yagiye kubyandika kera yagiye kujya mu kwibuka inangaha ajya hano abanyarwanda aba hanze bacitse imico byinshi cyane harabibuka ku itariki ya gatatu harabibuka ku itariki ya karindwi mushahidi yazigega amazuzi agiye mu ya gatandatu asanga umukobwa wabyara imana baraganira bagira ibice mufata mu mugongo mu gitondo agiye kwibuka muri abatutsi ku itariki ya karindwi bari bagiye kumuryamutira mubuye ngo agiye kwibuka abahutu naje kwibuka abatutsi ngo nukwanduza amaraso y'abatutsi yandika article ndende cyane yise ngo pourquoi je kumurira 6 avril kubera iki nibuka itariki ya gatandatu itariki ya gatandatu yahinduye ubuzima bwacu ajame yahinduye ubuzima bw'umunyarwanda wese kutayibuka kwaba ari ukwirengagiza ibyabaye mu Rwanda ati ikindi kandi umukobwa wabyaye imana yapfushije se nanjye nabuze data nkiri uruhinja nzi ukuntu kuri umubyeyi bisa ntampfubyi babara kurusha iyindi ati niba aramutumva agahinda k'undi muntu ntakanyuga umurabeshya mufite ibindi muharanira ntabwo ushobora kumva agahinda kawe utumva k'abandi uba wibeshya uba urimo guharanira izindi nyungu koko umwana wese akuntu umubyeyi we kimwe ntekereza wenda umbabarire kubaca mu ijambo ntekereza ko babyumva ariko bakabyirengagiza ibyo rero ntabwo ari ubutwari ntekereza ko umuntu aba abyumva ko kubabara kwe no kubabara k'undi bingana ariko agashaka wenda kubera inyungu afite akabyirengagiza wenda reka iyo ngingo ni nziza cyane tuvuze n'ibya Deo Mushayidi bwakwira bugacya ibigwi bye nashaka ese muri iyi minsi mwaba muzi uburyo abayeho mwaba mukurikirana imibereho muri gereza ntako tutabikurikirana kubera ko niko kazi kacu nubwo tuvuga ngo dukora politike ariko nakubwiye ko muri PDP tujye tuvuga ko politiki itatuzaniye inshuti nta kitumariye niyo mpamvu rero Mushayidi ubuzima bwe tuzi ko nta muvandimwe agira mu Rwanda nubwo hose hari abanyarwanda mu Rwanda bamufasha no kugeza n'isaha ariko nibura rimwe mu kwezi tugerageza ku buryo hari umuntu umugeraho hari ikibazo cya covid nyine hari abantu batabigoye kugerayo ariko nuko ukwezi kugitangira kwa 12 yarasuwe urumva hari abantu bamusura bashye cyane yego hari abanyarwanda bakiri bazima abanyarwanda bakiri bazima pe hari umuntu ugiye kuntelefona avuye i Nyagatare arambwiye ati genda ndi umutayeri ndoda imyenda nabonye mu kinyamakuru umuntu bita Mushayidi ngo nta muvandimwe agira ati mvuga ko nta muntu utagomba kugira umuvandimwe mu Rwanda nzajya mva i Nyagatare njye impanga kumusura hari abanyarwanda bafite umutima muzima ubu rero Mushayidi arasurwa nibura inshinga mu kwezi arasurwa dukora ibishoboka byose kugira ngo asurwe hari amacuti yaho mu Rwanda hari amacuti y'abahanze ujya kumva ukuntu umuntu avuga ati ngewe ukwezi nzasura Mushayidi ukwezi nzamugemurira arameze neza rwose Mushayidi nta kintu kimwe atemera n'ubuzima ariko yarabwemeye ajya yivugira ati icyambabaza ni uko ibyo naharaniye nta wabikomeza ataka iyo numvise ko inzira natangiye hari abayikomeza kuri ngewe gira izinduka uruhuko hagati aho hari amakuru nigeze kumva sinzi niba namwe mwarayumvise yavugaga ko Deo Mushayidi ubuzima bwe bwaba buri mu kaga ndetse yakubiswe akaba n'amatwi ye atumva neza ayo makuru hari ikintu mwaba muyaziho makuru natwe yatugezeho aradutera n'ubwoba cyane usibye ko byabaye amahire buba amakuru atugeraho tumaze icyumweru kimwe gusa tubonye amakuru ye ariko turavuga tuti ntiwamenya wasanga wenda mu cyumweru kimwe gishize hari ibyabaye reka twongere dutumeho intumwa turebe amakuru ye Mushayidi rero ayo makuru nayo ubwo yamugezeho yuko ari abantu bavuga ibyo bintu ariko rwose reka mbibwire n'abanyarwanda ubwe yaranyitumiye arambwira ati nyamuna n'ubona umwanya uzavuguruza ibyo bintu bimvugwaho ko ntabwo ari binshakira amahoro ati hano aho ndi yego ndafunzwe ati ariko nafungwa nagira ubu ngubu mfite agahenge ati nibura baho niwe wabisabiye ko mwazabivuguruza yarabinsabye rwose kandi reka mbyubahirize ati uzambwire abo bantu rwose nyamuneka yuko izina ryanjye ritagomba gukoreshwa muri politiki yabo niba afite ibintu baharanira bindi bazabiharanire ariko nibura umuntu ufite impungenge z'uko Mushayidi yakubitwa ufite impungenge ko Mushayidi ari hanze yagombye kubaza ishyaka rye cyangwa se akabaza inshuti ze ati mu by'ukuri si ibintu avuga ni ukuri
aho kugira ngo bitangazwe icyo cyangwa kuri politiki hanze nuko iyo umuntu avuze ikintu kitari cyo kumucunga ku muntu ufunze bishobora kumugira ingaruka zikomeye nibyo wenda kandi bakongera aho ngaho radio nabyumviseho byavugwaga na madame Esperance ni umuntu ubundi ufite urukundo ukunda imfungwa ndetse nawe muzi ibintu byinshi yahuye nabyo ntekereza ko atari hari gerega nk'abantu dutangaza amakuru bana tubeshye batubwiye ibintu bitari byo ariko wenda nawe azabyumva iki kiganiro nashobora kugikurikirana abone ko wenda hari gye abantu baduha amakuru atari yo kugira ngo banatuyobye mu bundi buryo ariko ntekereza ko nta intention bi yari hari byaba nakubise niba nta byaba nakubise nta intention yari hari rwose ari ukumutabariza nibyo ariko cyo nasaba abanyarwanda wenda bashaka gutabariza umuntu niba nk'umuntu nka mushahidi nerekane yo kuvugira abantu uvugire mushahidi mushahidi acyafite ishyaka yibura mukeza afite amavandimwe amavandi acyafite inshuti nibura hari umwavoka ari umwavoka umugeraho buri nibura rimwe mu mezi abiri cyangwa rimwe mu kwezi ushatse gutuma kuri mushahidi ntiwaburwa umutumaho ubugize izo mpungengero nuzigira nawe umunyamakuru cyangwa n'abandi banyamakuru batwumva ntibazigira bajye abanza babaza amakuru mbere yo kuyatangaza nibyo ushobora kugira ingaruka ku muntu rwose ntabwo ari byiza uhise ukomoza kuri ako kantu wabikomerezaho utubwira nk'umuntu waba yifuza gusura mushayidi uburyo inzira yanyura mu mwakomeza wenda kuri icyo ngicyo nabyo nuko navuga ko ari inzira zimwe mu by'ukuri ubundi muri gereza umuntu ashobora gusura kohereza umuntu amafaranga hari nimero uheza amafaranga bakayakira rwose akagira ngo ati amafaranga nayo mu nyururu kanaka muyashyire kuri konti y'imuri sosiyare ajya abona ukuntu agura ikintu ashaka ariko ku bantu bari hanze ntabwo nzi nabishoboka ntabwo ndabigerageza na rimwe aho ko ari mu Rwanda barabikora ubwo rero ubu ngubu aho uko mushahita agemurirwa ni uguca kuri avoka we nibwo buryo bwonyine bushoboka kuko avoka we afite uburenganzira bwo kujyayo afite uburenganzira bwo kumusura afite uburenganzira bwo kumuheza amafaranga yewe na mushahidi yashonje cyangwa se amukeneye ku bundi buryo amutuma ahabwa ati mbwira abantu mbwira abagenzi banjye yuko ya mpamba yashize avoka w'ubwo mwamutangariza abadukurikiranye barabizi bose nta kibazo ntabwo ari ibanga aramusura ku mugaragaro ni Maitre Antoinette Mukamusoni aramusura ku mugaragaro nta muntu ushatse hari n'abandi bantu bamucaho batari njyewe kandi ubu butumwa aratumiza iki se abantu bagira ubwoba bakavuga bati ni uzi ko mu Rwanda kenshi baguha umumetre baguhite wabonye ibya rusesa bagena ukuntu baguha umuntu ndetse ari udawushinzwe wenda no kuba yakuneka cyangwa akagera gute abantu bagira impungenge bakavuga bati azadutanga Maitre Antoinette mwabahumuriza gute cyangwa nabo bababwira bakagenda bi gahoro wagira ubwo ubwo nizere ko uwagira ubwoba ni umuntu udakora politiki uwagira ubwoba ni umuntu utari wavuga nkanjye nkawe numva nta kintu tugihisha byararangiye ubwo rero undi muntu utavugwa utazwi ushaka gukora ibintu bucece ubwo yaza telefona cyangwa akagutelefona ukamubwira inzira yacamo cyangwa nkamubwira inzira yacamo tutabivuze kuri radiyo ariko ku bandi bavanyagaho ku nyo nkatwe icyo gihe bo rwose bashobora kumuhamagara nta kibazo bakamucaho ubutumwa yabatumikira ku byerekeye rero avuga ngo kanaka ashobora kuba aneka cyangwa ataneka njye numva nta kintu umuntu yaneka kuko ibintu byose bivuga ku mugaragaro sinzi niba wowe hari ibyo uhisha yewe ntacyo mpisha niba uwo mwavoka aneka ntayaneka ikizi ko ibintu byose mba nabyivugiye oya izo mpungenge ntazo ubutumwa aradutumikira nta kintu kimwe namunenga ubwo rero ushaka kugira kuri mushahidi wese ashobora kumucaho rwose abantu bamucaho genzi bamuciyeho kandi batari njyewe kandi aratumika ubwo rero nanjye bashobora kuncaho nawe bashobora gucaho nzi neza ko uwashaka kugemura mushahidi hari inzira nyinshi ashobora gucamo si ikibazo ubwo ikindi wenda nashaka kubabaza ni iki mwabwira abayobozi b'u Rwanda bari mu buyobozi iki gihe babona akarengane mushahidi ni iki mwababwira babona bamaze kwibuka ukuntu mushahidi yabaye imfubyi ari umwana mutoya akajya mu gifurere akakivamo kugira ngo yitangire urwamubyaye yamara kuva muri icyo gifurere agakora ati mbese imbaraga ze zose akazikoresha none ubu ngubu ubuzima bwe bakaba baramubwiribye kuba atibonera abana be kuba atibonera umuryango mutoya asigaranye ni iki mushaka kubwira abo bayobozi muri iyi minsi
babona bahemukira abantu babafashije babagiriye neza ndetse kandi babizi neza bo ko abo bantu ari inzira karengane ari abantu bafite inyota yo kwibohoza yo kwanga akarengane yo kuzanira ibyiza abanyarwanda niki muri kano kanya mwabwira abo bayobozi murakoze ijambo n'iryanyu urakoze cyane ndumva icyo nababwiye nacyo babwiye n'ubundi nayo babwiye kenshi kandi mu 2013 twaje PDP manzi mu Rwanda cyoreza dufite ubujetifu imwe kujya mu Rwanda muri iki gihe n'umwo kwiyahura none no kugenda ugiye gushinga ishyaka muzabaze madame Ingabire yarabikoze n'umwo kwiyahura pe nibyo ariko mu 2013 twaje tuti ntago wabona abavandimwe bari mu bwato ubwato mu kugenda bukora buzenguruka bugiye kugunga ikibuye bita iceberg mu gifaransa ngo wicarikirane mu muryango wawe turabona neza ko FPR mu ganano habi reka tuyegere tubegeye tubabwira uti dore umushinga tuba propose ni umushinga wo kubana w'abanyarwanda ni umushinga wo kunga abanyarwanda namwe murimo none se ko mufite amafaranga mwinshi ubu mwakize ko mufite igihugu mwabaye hanze imyaka n'imyaka mukamwe mu Rwanda mwimo kubyara abana banyu nako n'abana banyu nawe bo kubyara mufite abuzukuru murifuze ko intambara zabaye mu Rwanda zongera kuba abuzukuru banyu bakongera bagahunga ejo bintu murabyifuza ese ko muzi ko hari ibyaha muregwa abenshi muri mwebwe murifuza ko ejo bundi bazabona baje kubatwara no batwaye ba Pinochet batwaye ba Mubarake muza kuburana abana banyu n'abuzukuru babareba muri kuri Blancard murabyifuza ibyo bintu kuko abanyarwanda bagira impuhwe mwareka mugatuza tukabwira abanyarwanda muti igihe kirageze ko dusasa inzobe tukabana tukaganira tukumvikana ku byo dupfa twarangiza tukubaka igihugu cyacu n'abuzukuruza bacu bizazira kongera guhunga igihugu nibitagenda gutyo n'abandi bazakora nk'ibyo mwakoze bafata intwaro bazi ngarutse ku kibazo wabasaga uti mushayi abantu bose bayibona bakarebera bumva bizagenda bite aho bayobozi se tutavuze na mushahidi barusha Kizito ubutu barusha Kizito ubutoni barushaga se wa mugani yitwa bwa mukanya bwa bigara ubutoni barushaga mbese ubutoni uwahushaga bamucyo se ubutoni barushaga se ntibuka ya wibuka buriya hari abantu benshi tutajya tuvuga nibuka bihozagara nibuka abanyarwanda benshi bamaze impaka nibuka se bishonga abo bantu bose iyo mbibutse navuga ni ariko se mu byukuri iyo ubona umuturanyi wawe nzirimo gushya ukarebera indi muturanyi kashyikare ukarebera wowe ubona yawe itazafatwa ikibazo ni uko yawe inzi yawe izafatwa nta muntu w'ugutabara ugihari mukenwe navuga ngo inkoni ikubise mukewe yirenze urugo twebwe ntabwo turi abakeba turi abavandimwe nibaza ukuntu abakeba bangana ukuntu abakeba bazirana mu kinyarwanda ariko bavuga ngo inkoni ikubise mukewe yirenze urugo kuko ejo bizakugeraho twebwe ntabwo turi abakeba turi abavandimwe reka noneho inkoni ikubise mushahidi inkoni ikubise Kizito inkoni ikubise Kanaka tuyirenze ubu yewe tunayijugunye nitutayijugunye ejo izatugeraho kandi bitugeraho buri munsi kandi biraho buri munsi njya mbwira abasirikare ubu se umutoni wari Sekayumba ari nde muri FPR umutoni wari urushe Karegeya ari nde muri FPR ariko umunsi Karegeya yapfuye muri breakfast prayer mu Rwanda perezida yavuze ngo bishe umuntu abantu bose bavuga ngo amen rero ntuhubwe uti none se amaraso ntaganya tukura abana banyu se bazavukiraye ese abana banyu muzabaraga murage wuye ndavuga ni ako nitubya nk'umuntu utarabyawe namwumva ariko wabyaye utegereje utekereza heza hejo w'umwana we yambye gutekereza ko nabanjye ari uko ko naba wari uko ko naba mushahidi ari uko nibyo cyane ako kantu uvuze ugatindeho cyane kuko abantu benshi mbona batajya batekereza ababyaye cyane cyane ntago batekereza ejo cyangwa ejo bundi habana habo ngo babe bakora sacrifice bavuge bati twebwe wenda niyo bigenze gutya bitagenda neza uko tubishaka ariko abazadukomokaho bazaba mu gihe cyiza mwakomeza kugabarire batwigishaga gera cyane ajya tubwira ati atugwa mujya mwibwira ko abanyu babiye bashaka ati bari ikeneraga muravuga hari igihe njye ntekereza ko abanyarwanda babyara bikinira batazi impamvu babyaye kuko nta kuntu wabyara umwana ngo nurangize rero kumushakira hezo hazaza ibyo kubyara ni responsibility ikomeye cyane ni umushinga ukomeye cyane si wo mwana yajya avuga kera umusenyeri si wo mwana w'inshuti yanjye cyane yambwiye ati iyo ufite umushinga w'imyaka 10 utera igiti kuko igiti gishobora kwera imyaka 10 atari ko ufite umushinga w'imyaka 100 ugomba kurera abaturage ugomba kubigisha kugira ngo babane ugomba kubishyira mu rukundo
twero umushinga dufite ntago ari imyaka ijana gusa n'imyaka ibihumbi n'ibihumbi by'abanyarwanda imyaka ibihumbi n'ibihumbagiza rero tugomba gushaka ikintu cyatuma nta munyarwanda n'umuzongera gupfa nta munyarwanda n'umuzongera guhunga abitwa rero ngo bafite za veriti mu rwanda abitwa ngo bafite amazu mu rwanda icyo ntacyo bivuze nta na kimwe bivuze wari ufite ibirenze bya rwabukamba n'imbezi rwabukamba iri referensi kibungo mu bakire ubusa wari ufite ibintu birenze bya nkubiri n'inde nkubiri alfred barimo arakorera muri gereza nawe ujya umushyiramo burya abantu twibagirwa urumva reka mvuge abunzi abanyakibungo bene wacu urumva nkubiri rwabukamba abo ni abantu bari referensi wacu ubuse bari hehe abo bantu bose ni abantu babaye sembore iwacu ndavuga rero ni umunyarwanda ugera no kujya gushaka mu bibiliya havuga ngo ni kujya kugurana mugenzi wabo amugurishije amuguze ingemeri y'ubusa bita ngo umugati uwo mugati utasangira na mugenzi wawe bizakumara iki ikindi twibagirwa cyane iwacu ni uko ejo mu gitondo nibikugeraho wa wundi utatabaye niba wagomba kuba gutabariza aho rero numvuga ni nyamuneka tuzi neza ko nta muntu umwe utura kuri iyi si nk'igiti twese tuzihitira wa mugani wa Karalisa ati gira neza wigendere cyane cyane abayobozi iyo umuntu ari umuyobozi aba afite inshingano ikomeye cyane yo gutanga urugero urwo rugero rero tugomba gutanga ni rwo ruzubaka igihugu nitutatanga urugero rwiza tuzagisenya nitutanga urugero rwiza tuzubaka icyo mbasabye ni ukugira ngo bagere ikirenge mu cya mushahidi bagere ikirenge mu cy'abandi banyarwanda bubatse basenda ashonga bakuzanze gakomeye cyane bagere ikirenge mu cyabo nabo ntibitagenda gutyo n'abana babyara ubu ngubu n'abuzukuru babyara bazongera bahunge bongere batahe bongere bahunge byambwira abahutu n'abatutsi buri munsi mugane hari abatutsi bazi ngo ni ubwoko bw'imana hari abahutu bazi ko ari ubwoko bw'imana ntabwo nimutemera mwese ko muri ubwoko bw'imana muzahora muri paradizo nta n'umwe uzayigeho muri mwese muri make hari umupasiteri twigeze gukorana ikiganiro njya nkunda ibiganiro bye cyane yitwa Pastor Shadrack mujye mureba wenda ku mateka TV agira ibiganiro byiza hari ikintu kimwe yambwiye ndagikunda cyane mubajije nti se mubona ko hari ubwoko Imana yabikunda kurusha ubundi we yabikoze muri komparizo yo kuvuga ko abantu ni nk'indabo urabona Imana yaremye indabo ubururu iroze byinshi cyane ariko nta ruraba Imana ikunda kurusha urundi zose zikunda kimwe natwe rero niba harimo n'ayo madiferensi uretse ko kenshi ngiye mbona ari n'abantu bayizaniye atari Imana yayatuzaniye ngiye mbona ko abantu wa mugani nk'uko yabivuze Pastor Shadrack ni ibintu byo kubaha umuntu wese tukamwubaha kuko we yanabigereranyije n'ubugoryi bukomeye umuntu wibona ko yaba asumba undi cyane burenze urugero wenda anekidote wenda mbarire gato nigiye nangaha nigiye kubwira umuntu turi muri santere y'impunzi arambwira ngo ni umudivantisite nanjye ni umudivantisite ariko arangije sinzi ukuntu twaganiriye yambwira ukuntu atinya abatutsi anabanga cyane ntabwo se wambwiye kuri umudivantisite ati reka kujya gusenga ati reka rero mugihe inama ntuzire guta igihe usubirayo atse kubera iki ati kubera ko ntasi ntabwo rwanda kujya mu ijoro ati irere imana ukunda igukunda ntabwo yatuma ujya mu ijoro naho kugiye mu ijoro ugasanga abatutsi ntiwazasinzira imana rero kubera ukundi gukunda izakora ku buryo utakandagira kuko nta juru itari mutuzi uzabona n'ubu nyuma y'imyaka 22 aracyambwira ati warankurutuye pe aho yahinduye mayindi ze asigaye akunda abantu kubera ko uko duhe gusa abimbwira nta juru itari mutuzi uzabona niba rero utinya abatutsi ukanabanga kubera ko iyo wanga umuntu ugahura nawe mu nzira mu nda harakujya kandi batanakubonye urumva kandi aragukunda ntiyakutwemera ko ujya kubona ntabwo yatuma ujya mu ijuru aho uzahura n'umuntu buri munsi umuntu akakubwira kuko umuntu icyo gihe ijuru ryawe ryaba ribaye kwa shitani izahita ivira hano sinzi uzaba ubuziraherezo ubabaye urumva ntabwo rero icyo gihe wikirwa utegereje cyangwa usenga
tugize ikiganiro cyiza nagira ngo wenda dusoze iminota nayo n'umwanzi rimwe na rimwe ubwira nabo banyarwanda numva ubwiye muri rusange ngo byafataga no ku banyarwanda ariko ahanini wabwiraga abayobozi najya ngubwira n'abanyarwanda babona umuntu bamurenganya bagira gute ukabona niba ntibibareba n'iki byose wenda nko mu munota umwe ugira ikintu babwira abenshi muri abo ngabo urakoze cyane kuko turangiriza nibyo koko ntabwo igihe wagikoresha ngo cyose gishobore hari abantu benshi bajya bambwira ngo ntabwo yakora ikintu nk'icyo gihe cyo kwaka ari mu Rwanda ngo ajya mu Rwanda afite agasaho mu Rwanda aracyafite abandi no mu Rwanda ngo mama napfa sinzamuhamba njye iwanjye yapfuye sinamuhamba sinabishobora ngo buri munsi akaba ari akantu kanjye mfite agasambu kanjye mfite bene wacu mfite mama mu Rwanda ibintu byose bikaguca bikagutuna iruhande rwawe byose iruhande rwawe byose iruhande rwawe umuntu akibona ko utabyirengagiza rimwe na rimwe hari igihe nk'abantu ngewe hari ibintu wa mugani ubona ari nabyo ubivuze nk'umuntu ufite umubyeyi mu Rwanda mpita ntekereza uribuka wa mama Violette wigeze kujya mu Rwanda agiye gushyingura umupapa w'ukuntu byamugendekeye cyane cyane abantu bari hanze wa mugani niho badutegera ni ibintu bikomeye hari ibintu nabyo wa mugani ni byinshi birakomeye biriya bintu bikomeye cyane ntabwo byose ikibazo cy'abanyarwanda umushahidi ngiye kumubaza nti reka tumugarukeho ndamubaza nti kumaze igihe kinini mujyana muri gereza wakanditse igitabo arambwira ati niba utegereza ko nari igitabo kuri umushahidi ntabwo nzacyandika ati mushahidi niki ku banyarwanda ati genere andika igitabo nzandika igitabo ku banyarwanda nta nzandika igitabo ku mushahidi mushahidi ni pas simple ke sa ndongo rero ikibazo cyacu uko twiyeba cyane turikunda cyane birenze urugero ntabwo turi abandi urumva icyo kibazo umuntu yakimba mushiki wanjye bwite wa bucuri wacu yitabye Imana ejo mu kwezi kwa kane ntabwo sinashoboye kumuhamba nabwo yarambwiye twamaze imyaka itandatu tutavugana kubera ko yatinya ko bizamukoraho urumva ariko ejo bundi yitabye Imana aragenda urumva nta muntu utura ku giti ku nsi n'umusozi erezima ko yitabye Imana twarabonanye ariko icyo mbwira cyo ni kimwe nuko iyo nza kuvuga ngo sinshaka kuvuga kubera ko mushiki wanjye ari mu Rwanda ntabwo umushahidi wawe yatubarijwe nicyo kibangamiye mushiki wanjye yagiye mbere ye kandi yajyanywe n'indwara isanzwe ariko hari abandi bavuze ngo ntabwo tuzatabaza ntituzavuga ntituzagira iki bakajyanwa n'ibindi sinzi hari aba tuti dukunda ubuzima cyane nkaho tuzagumana ikibazo rero kinababaje ni uko iriya guverinoma irihekura abo bantu si igenda ikica ibaziza abo hanze bavuze ugira ngo ni nabo abantu baba bavuga hizi egiselensi baba bamukunze cyane cyane bazikora ubuyobozi bwiza ikintu nongiranyirwa nta kintu abwani uburyo bwiza bwo gukunda abantu bari iwanyu uburyo bwiza bwo gukunda bene wanyu ni ukubashakira ejo hazaza kubera ko nibitagenda gutyo ukambwira ngo ntabwo nshobora gukora ibi ngibi kubera ko mfite mwene wacu sinshobora gukora ibyo kubera ko mfite mama sinshobora gukora ibyo kubera ko dufite isaha mu Rwanda sinshobora gukora ibi ngibi kubera ko nshobora kwisubira i Kigali gutemberayo nabwo yanditse mbwiza ukuri hari umuntu w'inshuti cyane cyane magara uba mu Rwanda igiye kuza kunsura inangaha ni umugetso cyane noneho turaganira ndamubaza ntitwumvikane ubu ngubu iyo uciye imbere ya gereza hariya uzi ko kanaka arimo kandi arengana kandi uramuzi ko tumuziranyeho ugaca imbere y'iyo gereza ufite bibiliya yera ugiye gusenga Nyamirambo uragenda ugasenga Imana ikabyumva ntabwo mbihamya njyewe urumva n'abanyarwanda nabo ni uko abambwira ngo bashaka gukina kujya mu Rwanda kujya kwemeza abanyarwanda bakava no kujya gutembera bakajya gutembera mu mazu gutembera ni byiza kujya mu Rwanda ni byiza ariko ntabwo bikubuza kuvuga ngo kanaka ararengana hari umuntu wambwira agakunda Kizito cyane ati nkunda Kizito cyane birenze urugero ati ninjya mu Rwanda nzamusura pe avuye mu Rwanda ageze nambwira ati narabitinye urumva ngerayo njye mbwira abantu ngani nshobora niyo ari kujya mu Rwanda ngo nebe gusura umuntu nkunda ntabwo nzajyayo ubungubu ibaze nk'ubu ngiye mu Rwanda ntaca imbere ageze nasuye umushahidi sinatuka hasinzira baseka cyane rero reka twumvikane rwose abantu bafite ubwoba ndabumva nanjye ndabugira abantu bafite ibyo batinye ndabumva nanjye ndabigira ariko niba tugira ubutwari bwo kudashyigikira ikibi tugira tudashyigikira ikibi nibura twaba dutanze umuganda wacu
Nukuri reka ngushimire cyane uyu mwanya wawe wafashe ni uw'agaciro utuganirije agatonyanga mu nyanja kuri Mushayidi ariko tuzakora n'indi episode bizagenda bigaruka tuzakomeza kuvuganira abantu bari mu kaga kugira ngo batazibagirana intwari zacu Deo Mushayidi nugira amahirwe yo gukurikirana iki kiganiro turagukunda cyane tukwibonamo kandi tuzakora ibishoboka byose kugira ngo uzahabwe ubutabera. Muri kano kanya rero reka nongere dusoreze ku ndirimbo y'umuhanzi wacu nawe uhora dushishikariza amahoro byumva uhore utwigisha kugira ngo tujye twumva ibyo atubwira mu ndirimbo ze hari byinshi bishobora kuba byahinda. Murakoze cyane rero Imana ibahe umugisha. Murakoze cyane Flora ngo nawe Imana iguhe umugisha ngo nizere ko abanyarwanda muri iyi minsi mikuru bazibuka abandi bantu badashobora kwifeta bazaba zirikana mu masengesho yabo yewe no mu bikorwa murakoze. Murakoze cyane katwumva aka karirimbo murakoze. Inambarite, uya kwirimishwaro.